gukomeza kuri ayo makuru wese turebe ko ibintu byifashe turaza kugaruka n'uwundi ku mugabo bita fulesi antoine kiseke di kirombo ndetse na mugenzi we wita joseph Kabila uyu yaba ayoboye igihugu cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo imyaka irenga cumi n'umunani uyu munsi ari gufatwa nk'umugambanyi wagambana ikirere gihugu cya kongo ku bigendanye no kuba kirimo umutekano muke ndetse akafatwa n'undi nk'uwishe inyuma y'ibigendanye n'umutekano muke uri mu rurasi rw'ububwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo turaza gukomeza kuri ay turasoreza mu mujyi goma ndetse no muri kivu ya majyepfo n'ahandi hasigaye hosehari ibyinshi mbabwiye n'ibyo wanababwiye turaje tubirambure nyuma yo gutumikira abadutse waba warabaswe no kwikinisha cyangwa se ufite inshuti iri muri abo ubu nta mpamvu wo guhangayika kuko igisubizo cyabonetse habonetse muganga gakondo uvura amarozi y'ubwoko bwose gutsirika ndetse no kugaruza iby'ibwe ku bagore n'abakobwa bagira imihango iva ntikame igisubizo cyabonetse kubura amavangingo kugira ubushake bukeya haba ku bagore cyangwa se abagabo ibi byose muganga gakondo arabivura tuvura ibibazo byinshi bitandukanye bigendanye n'ubuzima bwa muntu ku bindi bisobanuro ushobora kuduhamagara kuri nimero ya muganga ikurikira zeru karindwi umunani itatu kabiri icyenda gatatu icyenda kabiri kabiri re amagara arasesika ntayorwa kurikirana ubuzima bwawe hakirikare kugira ngo zarame imyaka myinshi nkuko reka ntongere mbahereze ikaze ni ku bikomeje kugenda bivugwa n'ubundi ku kibuga cy'imirwano muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo hanyuma tumenye n'ubundi bintu byinshi bitandukanye mu bikomeje kugenda bivugwa guverinoma y'u rwanda yagaragaje ko itewe impungenge no kuba igihugu cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo gikomeje gukingira ikibaba umutwe w'inyishyamba cyangwa se umutwe w'iterabwobo wa fdr uvuga yuko n'ubundi u rwanda rukomeje kugira urwitwazo uyu rukomeje kugira urwitwazo uyu mutwe nyamara utakibaho ni mu gihe ig

Christopher tundura aheruka kubwira furanse fayiniti kanditse ko uburyo u rwanda ruvuga kuri fdr ari urwitwazo mu w'indani ndetse kandi yagaragaje ko kuba igihugu cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo ibi ibigaragara n'ubundi ari imyizerere mibi ndetse yabaye akamenyero mu buyobozi bwa kino gihugu cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo bagamije kuyobya uburari ku kibazo kihariye hagati n'ubundi y'u rwanda ndetse n'ibibazo bishingiye kuri fdr iri hariya ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo ndetse kandi mu bihe bitand

n'ubundi bakoze jenoside mu rwanda bagahungira mu gihugu cya repubulika iharanira demokrasi ya kongo arinda yakomeje agaragaza ko nubwo rutundura avuga ibingibi haaporo z'imuguke nubud w'abibumbye binyuranye n'ubundi n'ibyagaragajwe n'ingabo za rekai yog f zitea nubundi inkunga fd ndetse zikayiha intwaro ndetse zikaa n'abafatanyabikorwa bayo kurrugamba yashimangiye ko biteye impungenge kubona abayobozi ba kongo bakomeje gusimburana 'ubundi ishingiro agaragaza ko impamvu bakomeje kugenda batsimbura naho ari bashaka nundi gukomeza uisa ugutsindwa kwabo mu kurinda abaturage ndetse n'umutekano ku bwa guverinoma y'u rwanda rero biteye impungenge kumenya ko ubuyobozi bwa repubulikamorasiya kongo bukomeje gusimburana mu mvugo zikomeje n'ubundi kugenda zigaragaramo uwangt ishino y iikrwafatk politiki badashoboye ndetse no guharanira umutekano w'abaturage babo ibi byose bikomeje kugira bivugwa mu bitangaza makuru bitandukanye ndetse bigahurirana no kuba nanone igihgu cya ei hademorasi ya demokrasia. kongo mu bihugu bya aikime mubiugu byaafurika bikomee kuenaangwamo ibianye n'iondabkuanukanyeyagaragaje ko guverinoma guverinma y'urwanda hyigikiye nubundi amasezerano y'inzira amase za mahoro ndetse kandi aya Nairobi ndetse na Rwanda asaba ko imvururu zo mu bwa Kongo mubszba bwaongzewa bdi

yabo w'abaturage batyihariya muri kongo yabo w'abaturage bo mu karere rwakomeje kugenda rwigaragaza mu bihe bitandukanye baturutse inyamara ku butaka bwa repubulike iharanira demokarasi ya kongo fdrr -e nk'umutwe wakoze n'ubundi amahano mu gihugu cy'u rwanda ndetse ukanahungira hariya muri e Republic of the Democratic Republic of Congo bivuga ko ari umutwe bikomeje kugira bigaragara yuko uteye kibazo mu karere ndetse kandi ni umutwe uherutse kwitangariza yuko atari utari umutwe aho bwa ari impunzi z'abanyarwanda zihari zharia kubutaka bwa Republic of the Democratic Republic of Congo ndetse nkaho bidahagije Republic of the Democratic Republic of Congo nayo yu, ikagaragaza yuko izi nyeshyamba za fdrr -e

makumyabiri na gatatu ndetse n'ubundi na efaride ikomeje kugenda ica ibintu dore yuko ahitwa n'ubundi hano muri ibi bice bya akise ya saki ndetse no kuri turuwaze antene no ku mabere y'inkumi utu duce uko ari dutatu dukomeje kugenda twumvikanamo kurasana kudasanzwe muri uyu mugoroba ni mu gihe kandi ku masaha ya kare ahitwa rwindi ndetse no mu bice bituranye na rwindi byongeye kumvikanamo ibibombe bidasanzwe ndetse kandi ibi ni ibibombe bikomeje kugenda byoherezwa hariya mu gihe efaride yifuza yuko yakari gace yakaka n'ubundi igisirikare cya

tanda harimo muhanda ni ku gice kiriho umuhanda werekeza irwindi nabo bavuga yuko bafite impungenge z'uko bashobora n'ubundi kuzotswaho ibibombe mu gihe bikomeje kugenda bigaragara yuko republika haraniya demokrasi ya kongo ntakishaka gukora kugira ngo ibijyanye n'umutekano mukeya biri muri kiriya gice bibe n'ubundi byakomeza kugenda

irukanwe hanyuma igasigara aya mu biganza bya nacyo mu bintu bikomeje kugenda bigaragara yuko frdc yifuza kuba kuba yakoraho ndetse ndetse kandi igakora byose kugira ngo irebe yuko yuko n'ikibazo cy'umutekano hariya yabivugutira umuti byagenda neza n'ubundi muri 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 rusange amakuru kugenda n'undi no kuri iki kibuga bigendanye n'imirwano iri y'umugoroba cyane cyane ko imirwano kubera hano rwindiyo yahabereye mu masaha bikaba rwose kb kahaakuu akomee kuendadeyeaos bishoboye itakiri kurasa ibibombe ariko isaha n'isaha bishobora kuba n'ubundi barasa ibibombe ubu rero biravugwa yuko agace kongeye kuberamo imirwano ndetse no guhangana kudasanzwe n'ubundi muri ibi bice bya rwindi ari agace karimo hano mu ibi bice shasha shasha ni kimwe mu bice bigaragara yuko imirwano ikomeje kugenda ihabera n'ubundi yaba mu bice uzamuka za karuba baba werekeza ku musozi n'ubundi wa ndumba aho mbi hakomeje kugenda humvikana n'ubundi kurasana kudasanzwe mu gihe eya makumyabiri na gatatu yifuza ko kano gace bitashashaka yakagumana mu biganza byayo n'ubundi nk'uko bikomeje kugenda bivugwa mu bitangazamakuru bitandukanye biravugwa yuko kandi kitwa emu makumyabiri na gatatu kuva

auko eh, frd yakomeza kugenda irwanira muri aka doreko bigaragara yuko are, eh, tu, kujinda, ikora, kabijose, kujinda, ngrebe, yuko M23 ikomeje kugenda ikora ibishoboka byose yakomeza gutabara abaturage Lawrence aaturage eh, M23 no? la eh, eh, mu bya byapolitiki anze kurukuta rwerwa yongee gushimanira yuko ibijyanye n'imirwano ikomeje ibianye nimiwano ikomee kuenda ibahao mubuaszba bwa ea mu gihe mo mb3 bivugwa yuko ibigendanye no gutabara abaturage ari byo ikomeje kugenda ishyira imbere kurenza uko yashyira imbere ibindi ibyo ari byo byose

kebuhumyi bikavuga yuko abaturage benshi bakomeje kugenda basiga ubuzima abandi bagahitamo gukizwa n'amaguru bakiruka abagahunga ibijyanye n'uru rugamba byinshi rero mubiba bikomeje kugenda bivugwa yaba ibivugwa ku rugamba yaba ibikomeje rundi kugenda bigaragara yuko biteje ibibazo biravuga yuko abaturage bakomeje kugenda bagirwaho ingaruka n'intambara ubwabo bakomeje kugenda binubira kuba igisirikare cya efuperi desi ubwacyo gikomeje kugenda gifata imyanzuro irimo gukomeza kugenda bungabanya umutekano ndetse n'umudendezo w'abaturage rero nk'uko bikomeje kugenda bigaragara uyu mugoroba rero biravuga yuko hari guhangana kudasanzwe ndetse imirwano ikomeje kubera hano muri akise iya sate mu nkengero zayo werekeza mu bice bita amasha uzamuka hejuru n'undi mu bite bita bugembwe biravuga yuko hakomeje kugenda humvikana kurasa kudasanzwe ndetse kandi nta

ibintu bikomeje kugera bundi biba ibibazo by'ingutu ndetse kandi ibikomeye cyane ngayo nguko ibyo ni bimwe mu bikomeje rero kugenda bigarukaho ku bigendanye n'imirwano kuri aya masaha y'umugoroba ndetse binavuga yuko em makabina gatatu mwabanu irimo igerageza gukora ibishoboka byose kugira ngo irebe yuko yakomeza gutabara n'ubundi abaturage

n'umunani akaba ariwe mu perezida wenyine wegerageje guhosha ibijyanye n'umutekano mukeya akoresheje ikaramu rero nk'uko bikomeje kugenda bigarukwaho n'ubundi gatanu kuri gatanu bivugayo ko igihugu cya repubulika iharanira dedukasiyo ya kongo kuva furesi andi Kisekedi sekedi y'ikirombo yagifata ibijyanye n'umutekano mukeya byakomeje kugenda byumvikana mu bice bitandukanye yaba taratwari ya masisi rucuru ndetse na nyiragongo hakaza ibice bitandukanye byo muri kivu y'amajyepfo na n'ubu bikimvikanamo kurasana kudasanzwe umanutse nk'ubu hano hep ndetse no mu bindi bice bitandukanye biravugwa yuko icyitwa rwose ibijyanye n'umutekano mukeya naho bikomeje kugenda bihumvikana ndetse kandi bikavuga yuko bikomeje kugenda byumvikana kuri ino manda ya kisekedi ndetse kandi ubu ngubu ahitwa minembwe naho hakomeje kugira humvikana kurasana kudasanzwe nyuma yaho muri uvira hakomeje kugira humvikanaho ibibazo by'umutekano ari mukeya ariko bigakomeza kugira byumvikana kake gashoboka icyo tubivugiye rero ni ukuba umugabo bita furesi antoine kisekedi kirombo ndetse na joseph kabira batangiye kuba bashyirwa ku munzani bagereranwa ngo harebe n'inde ushoboye n'inde ushobora gucungura igihugu cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo ndetse benshi bari guhuriza ku kuba uwitwa n'ubundi furesi antoine kisekedi kirombo

igihugu ndetse kandi ari gushinjwa ibyaha by'ubugambanyi dore ko nawe ngo yaba ari mu bihishe inyuma y'imirwano iri kubera mu burasirazuba bw'iki gihugu ndetse kandi bamwe mu bashyaka bari muri pepe eride ni ishyaka risanzwe ryarashinzwe n'unyu Joseph kabira bivuga yuko bagiye muri ariyanse furereve kongo na emakunyabirigatatu kugira ngo bakomeze ibikorwa byo gukomeza n'undi kurwanya ubutegetsi buriho bwa guverinoma ya kicasa ngahe nguku gusa mu mujyi wa goma benshi barifuza yuko ariyanse furereve kongo yaba bacunguze kuko furesi antoine bikavuga yuko mu kumunanira kuba yacunga umutekano ibi byose bituruka ku kuba

imirwano ndetse n'umutekano mukeya kandi bagaragaza yko ibijyanye n'umutekano muke nibikomeza muri uyu mui waom igihugu cyabo bitu kugenda gisubira inyuma rero nk'uko bikomeje kugenda bigarukaho kiyoibimeuboeeiwaiuyuubinisee mi biravuga yuko iuwa ymaefobaua ko ibongeye uteza akarru indi abasirikare sadeke bariyo ndetse n'abawe bahungiyeyo kzudi n'abasirikare barenga igihumbi baturuka muri wazarend ng aba waarend bakomeje kugenda bateza mutekano muke hariya ibukavu ndetse kandi bbi abaturage bakomeje no bibagaragaza yuko batabyishimiye atanu kuri ngaye ghngko rero ibyo nibiri kuvugwa kuri amasaha kurimasaha y'umugoroba wokurztariki eshatu kweze nundi kwa kane reka tukomeze dukomeze tubana muri byinshi bitandukanye mubikomeje kugenabivugwa hagatiho ho gahunda zatwigapdetzo zirakomeje